uragendera kuki Juvenal yarabatitije titije mu gihe gito amazi yerekanye kawoze already sibyo kuko ni gake cyane uzabona umu president ari uri kudiringa n'abakinnyi sibyo araha yagiye kureba umukinnyi araha yagiye kureba umukinnyi sibyo urabona nyine ko ari ubyibereyemo iyo ni karite ku mu president yes kurabizi mbere je venera taraza oya kubona ukabona ngo umukinnyi muri cyo ko batodori barabikoraga bakaganira n'abakinnyi bo nta kibazo twamaze kumukubyesa uwa kabiri ni president wa PR general Mbaraka Muganga sibyo mu nshingano nyinshi abafite sibyo kubana n'ikipe nuno atari nkabo ba president bahora bagiye sibyo akabana n'ikipe mu bintu byose myitozo ni kenshi cyane uzabona bakoze inkuru president agiye kuganira na ekipe sibyo ni gake cyane uzabona nkuko twumva ngo umukinnyi ngo yaserereye hanze aha ni gake cyane uzabona umukinnyi wa peri yose ni discipline ka discipline ituruka ku muyobozi abana nayo agakora akazi ke kandi nikabangamira ekipe ayoboye azi umupira no mu gihe ayimazemo Aba ni babiri bazo umupira. Na president wa AS Kigali azo umupira. Ubwo ni wa gatatu. Yego. Sasa Fabrice Chaban, docteur. Abatawuzi.